Iki nicyo kigega Pascal yiroshyemo ubugira kabiri kugira ngo urugendo rwe rw'ubuzima rube rwabasha gusorezwa aha ngo nyuma y'ikibazo cy'amakimbirane afitanye n'umuryango we dore ko bamwe mu baturage baganiriye natwe bavuga ko ngo Pascal abana n'abagore babiri mu nzu umugore wa kabiri bavuga ngo akaba ari umukobwa witwa Chantal bivugwa ko babyaranye nubwo haje kubaho ibyago umwana akaza kwatakariza ubuzima n'umugabo witwa Pascal aba hano muri no midugudu yiyawe kubera ibibazo by'imiryango ye afitanye n'umugore we n'umwana we kandi uwo mwana we nawe avuga ko atakiri umwana muri uno muryango agomba gufatwa nk'umugore kuko papa we ngo yamuteye inda umwana arapfa bakibanya rutaramo ubwo umugabo afite abagore bangahe abarwa nk'abagore bagera muri bane n'uwo mwana we arimo barabana na mukase hari yagiye mu kigega cyari cyuzuye amazi abantu nuko bahise bamubona bahita bafungura amazi barayagabanya ariko bamufashe yaguyemo yabuze uko avamo yanasomye ubu ngubu ari bamujyanye ku kagari niho abanyerondo bamujyanye bategereje ko polisi zikamutwara naje ndareba ndebo bari bakirwana nawe bashaka kumukuramo hariya mpita nigende ariko bamukuyemo akiri muzima derebazo uwo mukobwa uriya nibo babizi neza ngiye kiri ikigega umuntu yamanukiyemo aragenda rwose byari birangiye n'uko abantu batabaye mwamenye mu guta amakuru y'uko yaba yinazemo nyirizina icyatumye bafata uwo mwanzuro wo gushaka kwiyambura ubuzima ni iki ariko wowe hano mwiyi nkambura abona amakuru byonyine n'umuntu ubwo yundi ngo toka cyangwa akamutuka bita bimenyekana nkanzwe ibintu abantu barebaga mbabibonye nyine ngo hari ikibazo yari afitanye n'umuryango we umugore niba ari n'umukobwa we ubwo urumva rero bishobora kubibera mu nzu imbere ntago bimenyana ko muri hano mu nkambi ntago wapfa kumenya ibyo ari igihe wenda bagiranye ikibazo we abona ko kugikemura ari ukujya kwiyahura ariko ntago ari hari abiyahurira ahubwo we yari yayobye mwagize amahirwe umukuramo akiri muzima ntabwo niwe wagize amahirwe twese twebwe ko icyo twiteguye ari ugushyingura buri munsi abantu ko abatazicwa no kwiyahura bazicwa n'inzara buriya buyobozi rero ahubwo bo bashaka kubunga ntibashoke ku buryo bwabo mu gushaka kumenya amakuru y'amashira kinyoma nimba koko Chantal yaba yarabyaranye na se umubyara twifuje kugira icyo twabimubazaho ubundi akizwa n'amaguru arirukanka nyuma yo kugirwa inama n'umunyerondo wamugiriye inama yo kubanga kugira icyo atangariza itangazamakuru ufata amakuru ni vipi rero mu rusinge nyine watubwiye se ikibazo uko kimeze ufata amakuru y'irenga n'amakuru kandi adahakanwa n'umuyobozi w'umudugudu w'icyitegererezo ahashimangira ko Pascal koko yashatse kwinaga muri iki kigega ubugira kabiri ariko ngo amazi bagahita bayamena mu rwego rwo kugira ngo atabarwe agihumeka umwuka w'abazima nitwa Gakire Boniface ni umuyobozi w'umudugudu w'icyitegererezo wa Byimana mu kagari ka Karama mu gitondo nyine nahamagawe n'abaturage bambwira ko umugabo aguye mu kigega cy'amazi ariko bakamukuramo mageze nsanga yongeye yasubiyemo nanone bagiye kumukuramo icyo nakoze rero namubajije icyabimuteye ntiyakisubiza ariko bitamo nyine kugira ngo ajye kuri polisi ashobore kuba yasobanura ikintu kiri kumutera gukora ibyo ngibyo cyane ko ikigega ari n'icy'amazi y'abaturage bavoma abanyetse n'umuryango wo nyirizina ubusanzwe ni umugabo ukunda kugaragara w'ubusinzi cyane kuko igihe cyose akunze kuba yasinze bigaragara akora akazi k'ubufundi ariko muri make amafaranga akorera muri ako kazi k'ubufundi arayanywera ari nabyo bituma akunda kugirana ibibazo n'umuryango ese ikijyanye no kuba yarabyaranye n'umukobwa yibyariye aya makuru umuyobozi w'uyu mudugudu yaba yavugaho iki ubundi ntabwo Pascal tuzagore babiri mu nzu kuko afite abagore bagiye babana bose ntibabana nawe afite umugore umwe babana akabana n'umukobwa we ariko ibyuko yabyaranye n'uwo mukobwa we ntabwo bihamya ngewe ko byaba byarabayeho gusa amakimbirane bagirana n'ajyanye n'ubusinzi bw'uwo Pascal cyane ko ntakunze no kuhaba aragenda akagiye mu kazi akazaza rimwe akongera akagenda akagaruka gutyo ubwo twakubukaga muri uyu mudugudu w'icyitegererezo hari hagiye kuba inteko rusange y'abaturage ndetse bakanabaganiriza ku bijyanye n'umuryango mu gihe Pascal yari yamaze koherezwa kuri polisi kugira ngo hamenyekane impamvu nyamukuru yari yatumye ashaka kwiyambura ubuzima
Ibi bibaye mu gihe inzego bwite za leta zidahwema gusaba abaturage gutangira amakuru ku gihe cyane cyane ahagaragara amakimbirane ngo bibe byabasha guhoshwa hakibaza impamvu abaturage bashimangira aya makimbirane yo mu rugo rwa Pascal amaze igihe ukareba nimba n'icyubuyobozi bwabikozeho bikakuyobera kugeza ubwo yafashe umwanzuro wo gushaka kwiroha muri iki kigega cyari cyuzuye amazi n'abaturage bavuga ko ku ruhande rwabo babihombeyemo ngo bitewe n'uko kurubaye amazi yamaze kwangirika. BTN TV mu karere ka Kicukiro mu mudugudu watujwemo abaturage bavanywe ahazwi nka Kangondo. Ndindahiro Valensi Papi. Ni umuhanda nyambukiranya mipaka uva mu karere ka Musanze winjira mu karere ka Burera ukagera ku mupaka wa cyane kuhuza u Rwanda n'igihugu cya Uganda. Abaturage bo mu karere ka Burera baturiye ndetse n'abakoresha uyu muhanda baravuga ko batewe impungenge zikomeye n'uryo uyu muhanda umaze igihe kinini warangiritse cyane ukaburimo ibinogo byinshi bijya biteza impanuka za hato na hato. Guhera no ku mupaka Canika ukagenda ukagera Musanze imihanda aracukaguritse n'ibyobo gusa. Umuhanda ni bugize uko ari mutoya ugize uko ari ibyobo gusa ni ikibazo dufite cy'umuhanda uratubongama impanuka zicara ziba kubera icyo kibazo cy'umuhanda mutoya nuko waracukaguritse izo nizo mbogamizi tubona niba tubwira ngo badukoreye ubuvugizi hari igihe nge ku rwego rwanjye uretse ko ntabibwira n'abantu benshi ariko hari igihe ndebanga ngasa n'ubikemangwa se koko ibi bintu bari bivuze ku rwego rwa leta y'u Rwanda babiburira igisubizo gusa wenda abaturi ruhande n'uwatageze ibibazo byacu ku nzego zibikuriye umuntu aragenda yakwepa akabana mugonga ukundi bakazi yabazi gukwepa ibinogo ibi n'undi binogo bikamanyuka bikavamo ibi biremo imisi byo bundi sido byongeye bivuye n'ibitaka bisigaye n'umuhanda mutoya cyane akenshi kandi gwarashaje ikibazo rero niyo mpamvu akenshi na kenshi impanuka zikunze kubera hano. Aba baturage barasaba ko uyu muhanda wasanwa ariko ngo icyabakiza kurushaho nuko wakwagurwa kuko ngo n'ubusanzwe ari muto cyane ukabukoreshwa n'ibinyabiziga byinshi kandi biremereye. Ibyo byiza nuko wawaguruka ba munini ubakorerwa rimwe nubwo bazawukore neza nyine bikutera mu biremo. Njyewe nk'umuturage icyo nakwifuza ni ukuba wagura urareba ni mutoya mbese usanga umuturage awunyura ari kwigengesera ahigamira imodoka kugira ngo zitamugonga. Umuyobozi w'agateganyo w'akarere ka Burera Nshimiyimana Jean Baptiste nawe yemeza ko uyu muhanda wo ku rwego rw'igihugu uhuza u Rwanda n'igihugu cya Uganda wangiritse koko gusa ngo ku bufatanye n'izindi nzego barimo kureba uko wasanwa mu buryo bwihuse mu gihe hategerejwe kuwagura no kuwukora mu buryo burambye. Koko ni National Road twakoze ubuvugizi na RTD barawusuye ni n'umuhanda uri muri gahunda yo kuzagurwa ariko mbere yuko wagurwa turimo turakora ubuvugizi ngo nibura bira binogo byagiye bigaragara mu muhanda wa kaburimbo bikurwemo kandi turabona RTD nk'uko dusanzwe dukorana neza bazabikora ariko n'ubundi ni umuhanda uzagurwa umuhanda uturuka Musanze ujya werekeza Cyanika uriya muhanda uzagurwa icyo tugusaba ubu kandi tubona ko bazatwemerera ni uko umuhanda wabusanwa kugira ngo ukomeze ubonye bagendwa. Bakurikije uburyo uyu muhanda ufite akamaro kandi ukabufatwa nka mpuzamahanga ariko ukaba umaze igihe warangiritse wuzuyemo ibinogo bituma utabanyabagendwa uko bikwiye bikanatiza n'impanuka ahantu haba abaturage bahera basaba ko inzego zibishinzwe zakwihutira gukemura ikibazo cy'uyu muhanda kuko ngo ari imbogamizi ikomeye ku iterambere ryabo ndetse n'iry'igihugu muri rusange. Gasto Nirembere, BTN TV. Ni mu kagari ka Nkanga mu murenge wa Sake mu karere ka Ngoma ahakomeje kugaragara umubare utari muto w'abana baba bagendagenda mu dusatire tw'ubucuruzi nyamara ari amasaha y'ishuri. Icyatumye umunyamakuru wa BTN TV ubwo yageraga muri aka kagari bimutera amatsiko maze ashaka kumenya byinshi ku kibazo cy'ababana. Abo yabashije kubaza bavuga ko batiga bitewe n'ikibazo cy'ubushobozi bwo kubona ibikoresho by'ishuri birimo imyambaro n'amakayi. Icyo bahuriyeho n'ababyeyi babo bavuga ko no kubonera ikibatunga bibagora ngo ndetse n'igihe babigejeje ku buyobozi bukababwira ko butafasha abatishoboye bose ngo babivemo icyo bafata nko kubatererana ubushobozi buke bwabo babiteye nyine narize nyuma akagenda kuri ibikoresho bike na bike nyine turabakena mu buzima busanzwe mbonye bitari gucamo ndabirekanye nabonye ubushobozi bwo kujyayo n'ibikoresho yagenda ubu tuvugana nta sambo ufite
nunzwe no kujya gucishura nabuze aho nyica ntabwo nabaho baraburara bakanabwirirwa ubu tuvugana abo bana uko ari batandatu abakagombye kwiga ni abana batatu abo bana batatu bakagombye kwiga nta n'umwe wiga kubera ubushobozi aho nkura imyenda y'ishuri aho nkura inkweto aho nkura ibyo ibibatunga barya mbega ibintu byose nk'ubu nagiye gufunguza mu minsi ishize arebye aba bana rero hari igihe uba uhetse n'umwana wajya gusaba n'akazi bakakakwima ati nta kazi twaguha bitewe n'uko ufite umwana akarira mu murima dore uyu nawe n'umwana wanjye urabona nta nkweto tugira nawe ntazo afite na gatanu ubu tuvugana nta gukinga nta gihomye mbese nta kintu kimwifashije nsaba ubuyobozi rero ko bwagira icyo bumfasha abo bana bakibyumva nawe ubuyobozi bwacu ntabwo babyumva rwose ubabwiye ngo ikibazo cy'imibereho mibi n'ubushobozi buke barakubwira bati ntabwo twabona ibintu bifasha abantu bose mu kumenya byinshi kuri iki kibazo cy'aba bana bata ishuri bamwe bakishora no mu ngeso mbi zirimo ubujura n'ibindi kandi leta yarashyizeho gahunda zishobora gufasha abaturage ndetse n'aba bana nabo bakabasha kwiga umuyobozi w'akarere wungirije ushinzwe imibereho myiza Mukayiranga Marie Glorieuse yavuze ko nta mubyeyi wakabaye abuze umwana kwiga yitwaje ubushobozi kuko iyo bigaragaye ko bafite ikibazo cy'ubushobozi buke bafashwa abana batiga mu by'ukuri iyo dutangiye amasomo tugira gahunda yo kubwira ababyeyi bose kohereza abana ku ishuri ariko usanga n'ubundi hariho umwe babiri cyangwa bangahe nk'ubwo tumaze kugera ku kigero cya 97% cy'abana bamaze kugaruka ku ishuri bose bageze ku ishuri turacyaburaho 3%. 3% rero ni kurusa nini ariko mu by'ukuri twebwe icyo turimo gukora ni ukugenda ishuri kuri indi tureba umwana muri class tutari wagerayo tukajya gushaka n'impamvu kubera yuko umwana udafite iniforme twemera ko ajya mu ishuri ubwo bivuze ko nta mubyeyi wakabaye avuga ko umwana atagiye ku ishuri kubera iniforme no kumushakira amakaye gusa iyo ageze ku ishuri murabizi ko leta irabishyurira ibyo kurya bya saa sita hafi ku kigero cya 90% umwana umwe ababazwe amafaranga 900 kandi utayafite tugakurikirana tugasanga kuko ari abakene turabareka bakajya kwiga mu byo kurya akarere niko kabiguze biri ku mashuri rwose turakangurira ababyeyi bose kujyana abana ku ishuri ntihagire uwitwaza inifomu amwohereze inifomu izagenda ishakwa buke buke ikindi ni uko dufite gahunda nyine yo gushakisha bariya abana bose bataragera ku ishuri kugira ngo bagere iki cyumweru turimo gutangira niyo gahunda n'uyu munsi twabitangiye mu murenge wa Kibungo turizera rero ko abana bose tuza kuza kugerageza bakajya ku ishuri muri aka karere ka Ngoma hakaba hakomeje kugaragara urubyiruko rutiga kandi nyamara bataragira imyaka ibemerera no kugira akazi bakora nk'uko imibare igaragaza ko abasaga 3% bataragera mu bigo by'ishuri muri aka karere